Twongeye kubasuhuza nshuti mwe mwahisemo gukurikira kino kiganiro. Njye muri kumwe nanjye ndi Ismael Mandela. Tukaba tugira ngo turebere hamwe imwe mu miyoborere yaranze ijuru cyangwa se heaven mu rurimi rw'Icyongereza, aho bamwe mu bamarayika baje kwigomeka ku Mana, bityo rero bituma kimwe cya gatatu cyabo kimanuka ku isi, aribwo tureba mu Isezerano rya Kera aho Bibiliya ivuga ngo isi igwishije ishyano. Murakaza neza, murisanga, reka dutangire. Ariko rero tutaratangira, ndagira ngo kuri mwe mwamuhisemo gushyigikira igikorwa dukora, gukanda like, share, subscribe and comment, kugira ngo murusheho kunogerwa n'ibiganiro byacu dukora. Rero reka turase ku ntego y'icyatuzanye. Nk'uko tubizi twese, hari bamwe mu bamarayika bari bakomeye cyane mu ijuru, ari nabo bagerageje guhirika ubutegetsi bw'Imana, bityo rero Imana ibohereza ku isi, ari nabo uyu munsi twita abadayimoni. Rero ndagira ngo mbabwire abadayimoni batanu bari bakomeye mu ijuru, ariko bageze hano ku isi baza baje kuyobya isi. Abadayimoni amazina yabo ni Belaya, Asmodeus, Beelzebul, Satan ndetse na Abaddon. Rero kubw'uyu munsi nkabagira ngo twibande cyane ku mudayimoni bita Belaya. Ni umwe mu badayimoni bashinzwe byinshi bibi hano ku isi. Akenshi mu byo tuza kuvugamo uraza gusanga hari na byinshi ukora ariko utazi ko ari we ugukoresha. Rero ndagusaba ngo ube maso ndetse umpe ugutwi kwawe kugira ngo ubashe gusobanukirwa ndetse no kumva muri bimwe tugiye kuvuga akoresha abantu mu kuyobya. Icya mbere rero ateza nicyo bita rebellion mu Cyongereza, cyangwa se mu rurimi twese twumva ubwigomeke cyangwa se ubwihebe, aho wumva icyo ushaka kugeraho cyose ushobora gukoresha inzira zose wifuza, ndetse bikabamo wanagirira mugenzi wawe nabi kubw'inyungu zawe runaka. Icya kabiri rero nicyo bita corruption, cyangwa se ururimi twese twumva aricyo twita ruswa, aho usanga umuntu ashobora gukoresha ubushobozi runaka afite bufatika mu biganza cyangwa se mu butunzi bwiwe afite, kugira ngo abashe kwikuraho ikosa yaba yakoze cyangwa se amabi yaba yakoze. Icya gatatu rero atera nicyo bita chaos mu rurimi rw'Icyongereza, ariko mu rurimi twese twumva nicyo bita ibiza cyangwa se impanuka mu mihanda ndetse n'indwara zitunguranye mu miryango igiye itandukanye. Rero mu buryo bwose ushobora kwirinda se kunesha ibi byose twabashije kuvuga no gupfukama hasi ugasenga Imana, Imana yonyine gusa niyo yonyine gusa yagukiza. Turabashimiye mwese mwahisemo gukurikirana ikiganiro cyacu. Yari Ismael Mandela, naho ubutaha.